Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu ndabasuhuje mwese tugiye kureba ijambo ry'Imana tubona hano muri Matayo igice cya 12 umurongo wa 26 n'imirongo gusa igeze kuri 3 cyangwa dusoma gusa umutwe w'amagambo aravuga ngo bene wabo wa Yesu akivugana n'abantu nyina na bene se bari bahagaze hanze bashaka kuvugana nawe umuntu aramubwira ati nyoko na bene so bahagaze hanze barashaka ko muvugana nawe asubiza ubimubwiye aramubaza ati mama ninde na bene data ni bande arambura ukuboko agutunga abigishwa be ati dore mama na bene data umuntu wese ukora iyo data wo mu ijuru ashaka niwe mwene data niwe mushiki wanjye niwe mama iri jambo niryo tugiye kuvugaho uyu mwanya mu by'ukuri Yesu ntabwo yashaka kuvuga ko atemera bene wabo bo mu muryango avukamo nubwo mu by'ukuri atari umuntu nkatwe ngo abe afite se w'umuntu muzi ko Mariya yasabwiye ku buryo bw'igitangaza Yesu ntabwo yabyawe n'umuntu ntabwo yabyawe n'umugabo ariko ntabwo ntandwa yashaka kuvanaho isano afitanye n'abavuga ko ari abavandimwe be cyangwa se bene wabo ntabwo ibyo ngibyo yabirwanije ahubwo yashaka kwigisha ikintu ngiye kuvugaho nonaha mu by'ukuri bamubwira ko hari bene wabo bari hanze bamushaka bashaka kuvugana nawe abayimubwiye bavuga nta kosa bakoze nawe kandi ntabwo yabwiye ko bakosheje ahubwo yabasobanuriye isano nyakuri afitanye n'abantu nk'uko mubizi turi muri iyi si dufite abafite amahirwe n'abafite imiryango bakaba ari bene wabo cyangwa se ari bene wacu ariko iyo sano ni isano gusa ifite agaciro hano ku isi igihe kizagera noneho abakijijwe by'ukuri bajye mu ijuru abadakijijwe by'ukuri cyangwa se abadakijijwe baze kwakira Yesu mu bugingo bwabo abo ngabo bazarimbuka biriya ni kwivuga ntabwo yagiye bivuga ni ko biriya itubwira ko ngo abamwemeye bose ngo ni Yesu nyine bakizera izina rye ngo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana cyangwa se bwo kuba abana b'Imana aho ngabo rero nibo bazajya mu ijuru noneho abandi bazazukira gucibwa urubanza nubwo abanze kwakira umugingo bwabo bazazukira gucibwa imanza no guhabwa igihano cy'iteka ryose nubwo ngo abakiriye Yesu umugingo bwabo bazaba mu ijuru iteka ryose hamwe na Yesu urumva ko bitanga isano ikomeye cyane yo kubana iteka ryose noneho abatemeye Yesu bamwanze bamurojese batashatse kumwemera mu bugingo bwabo no kumwakira mu bugingo bwabo abo ngabo bazacira urubanza bajye mu gihano cy'iteka ryose cyo gutandukanywa n'Imana iteka ryose noneho Yesu angana ashaka kwereka abantu ko mu by'ukuri burya isano ifite umumaro cyane
ni iyo umuntu ukijijwe afitanye n'undi muntu ukijijwe. Kuko isano bafitanye ni isano ibahuza kuva ubu ngubu bakiri ku isi no kuzagira mu bundi buzima bw'iteka ryose mu ijuru. None Yesu asobanura aha ngaha ngo yatunze urutoki ngo Yesu yarambuye ukuboko agutunga abigishwa be aravuga ati dore mama na bene data. Urumva ko abigishwa be niwe yise mama na bene se abigishwa be. Noneho asobanura impamvu abikoze gutyo cyangwa se abivuze gutyo aravuga ati umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka niwe mwene data, niwe mushiki wanjye, niwe mama. Mbese mu yandi magambo umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka niwe mwene wacu. Nicyo ashaka kuvuga buriya. Niho akavuze ati umuntu wese ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka niwe dufitanye isano. Niwe dufite uwo ngo afite amaraso yanjye atembera muri we. Uwo ngo afite DNA ya papa ya data cyangwa se duhuje amaraso. Uwo ngo rero umeze gutyo duhuje amaraso, duhuje DNA y'umwuka. Uwo ngo witwa umwana w'Imana cyangwa se wavutse ubwa kabiri, wabyaye ubwa kabiri. Uwo ngo niwe mwene wacu kuko duhuje isano. Niwe mwene wacu, duhuje amaraso, ni nawe tuzabana iteka ryose mu ijuru. Kuko uwo tudahuje gutyo ntabwo tuzaba turi kumwe mu ijuru. Aha hari icyigisho gikomeye cyane. Ngewe ntabwo rero nk'abantu bakijijwe cyangwa se no muri rusange abakozi b'Imana dukwiye kugira ishyaka, dukwiriye kugira ubushake, dukwiriye gukunda abantu cyane. N'ishyaka rikavuga ngo duhere no ku miryango yacu ntacyo byaba bitwaye, ntabwo ari icyaha. Tubabwire ibya Yesu kugira ngo bamwizere bakizwe. Noneho isano dufitanye muri iyi si izabe apudeti, izagira agaciro nanone kuko tuzaduhujwe n'ubundi n'amaraso ya Yesu tuzabane no mu ijuru. Mu yandi magambo nitugera mu ijuru abakijijwe nibo bazaba ariyo nyine, ariko abazaba batakijijwe bo mu miryango yacu ntibazaba bagezeyo. Abazaba batakijijwe batakiriye Yesu mu bugingo bwabo ari inshuti zacu ntibazaba bagezeyo. Mu yandi magambo rero umuntu uzagera mu ijuru agasangayo n'undi nibo navuga ko bafitanye isano, ni nabo bazabana mu ijuru. Noneho Yesu asobanura amagambo avuze ati abakora ibyo data ashaka bonyine nibo bene wacu, nibo bene data, nibo bashiki banjye, nibo mama. Kuko abo ngabo isano dufitanye ni isano y'iteka ryose, ni isano itarangirira hano ku isi, ahubwo ni isano tuzakomezanya n'ikindi gihe gitaha cyose kugeza iteka ryose. Ubwo navuga ngo bene data, bashiki banjye mukijijwe, bakozi b'Imana, nimubwirize abantu ubutumwa bwiza, nimushaka amahirwe ku miryango yanyu nta kibazo, kugira ngo nitugera mu ijuru twe kuzisanga abo twavuga ngo ni bene wacu hano kuri iyi si batagezeyo. Kuko isano twaba dufitanye n'abo ngabo yaba irangiriye hano ku isi byaba bibabaje. Gusa nanone Imana nk'Imana izi ubwenge nyine, cyangwa se Imana izi byose, Imana ifite ubwenge burenze, ntekereza ko mu ijuru uzaba atagezeyo wo mu muryango wawe ntabwo Imana izatuma umwibuka, ntabwo Imana izatuma umutekerezaho. Kuko iki gihe ntabwo byari kibaye ijuru, wahora wabaye iteka ryose usanze hari mwene wanyu hano kuri iyi si utagezeyo, ukabuze uko ari gushya, nawe uri mu byishimo mu ijuru. Ijuru ryakubera umwaku, kuko icyo gihe haba ari ahantu ho kubabarizwa, ahubwo
kuko wajya wibuka bene wanyu batagezeyo ukagira agahinda kadashira. Ntabwo ni imana izatuma tumenya ko hari bene wacu batageze, ntabwo ni imana izatuma twibuka ko hari bene wacu bataje batageze mu ijuru, ntabwo imana izatuma mu bwenge bwacu hazamo icyo kintu cy'uko hari abo twakundaga cyane batagezeyo, imana izabiduhisha. Ariko ibyo byose nk'abantu duhishurira ijambo ry'Imana muri iki gihe tukifite uburyo bwo kuba twarivuga no kuba twafasha abandi, abo mukunda cyane, abo mukunda mubabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo bakizwe, bene wanyu ni mubabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo bakizwe, ariko n'abandi bantu nabo ni mubabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo bakizwe. Byaba byiza abantu bose bagiye mu ijuru, ibyo nicyo nifuza. Ariko biragoye kuko hari abanze kwakira Yesu, turabibona no muri iki gihe ko hari abadashaka kwakira Yesu mu bugingo bwabo, turabibona. Ariko noneho uruhande rwacu nk'abakozi b'Imana, twe ku ruhande rwacu dufasha abantu gukizwa, dufashe bene wacu mu miryango yacu gukizwa, kugira ngo twe kuzaba mu ijuru twenyine. Mureke twe kwikunda, mureke tubwire abo twita bene wacu hano kuri iyi si nabo bakizwe tuzaba ni mu ijuru. Ariko kandi turenge n'imipaka noneho n'abatari bene wacu nabo tubabwiriza ubutumwa bwiza nabo bakizwe kugira ngo tuzaba ni mu ijuru. Iri jambo ni ijambo ritubwira yuko isano dufitanye nk'abantu iyo hano kuri iyi si ifite iherezo, ariko isano y'abakiriye Yesu mu bugingo bwabo ni isano y'iteka ryose. Ni nayo Yesu yashaka kuvuga ati data cyase mama bene data bashiki banjye ni abangaba bakora ibintu ato mu ijuru ashaka, niwo bene wacu kuko tuzabana iteka ryose mu ijuru kubera isano dufitanye y'amaraso ya Yesu. Mwami Yesu, tugushimira ijambo ryawe, ni ijambo ritweretse yuko dukwiriye gushaka isano y'iteka ryose kuruta kwishimira gusa isano yo kuri iyi si iragirana n'ubuzima bw'imyaka mikeya ya hano ku isi. Ndakwingiza kugira ngo abumvira ijambo bose bakijijwe, ubahe umwete n'urukundo rwinshi kugira ngo babwirize abantu ubutumwa bwiza bakizwe. Nibashaka bahere ku miryango yabo, ariko bagire n'ahandi nabo babwire ubutumwa bwiza kugira ngo abo tubashije kugeraho bose tukiri muri iyi si tubabere impumuro nziza ibakumbuza ijuru, ibabwira ijuru, ituma isano hagati ya Yesu nabo iboneka kugira ngo nabo bazabashe kugera mu ijuru, twese tuzabane mu ijuru iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi.